Nditwize kubwira ko hari abanyeshuri bo muri groupe scolaire Sainte Famille bakoze ibisa nk'imyigaragambyo inyuma yo kwirukanwa bazira ko batishyuye amafaranga y'ishuri ni mu gihe bavuga yuko amafaranga y'ishuri yongejwe batabimenyeshwe ndetse n'ababyeyi batarabimenyeshejwe. Inkuru ni ya Semigabo Kamanzi Janvier. Kuri wa gatatu tariki ya 16 kubuza umwaka 2020 ahagana ku isaha y'isayine bamwe abanyeshuri b'urwunge rw'amashuri rwa Sainte Famille bakoze igisa n'imyigaragambyo ubwo birukanwaga n'iri shuri ngo kubwo kudatanga amafaranga y'ishuri n'ayifunguro ndetse no kuba amafaranga y'ishuri yongejwe mu gihe abanyeshuri banashyiraga ijwi hejuru bavuga ko n'ubundi batihanganirwa mu gihe bataratanga amafaranga y'ifunguro hakarya bayatanze gusa. Niga mu mwaka wa gatatu isumbuye Sainte Famille Groupe Scolaire. Baza mfite nyine ni ukubera ko batwishyuza minerivare nyinshi. Nzuka niyumviye ku makuru ubwanjye bavuga ati nta kigo kigomba kongeza minerivare kandi ababyeyi bayaka barahuye n'ingaruka nabo za COVID. None 43 nibyo kibishyura twishyuraga 21. Bongeye amafaranga nko twababwiye ahubwo barambwira ati nceceke sindi umubyeyi. Nagakwiye kuba ndi ku ishuri ndi kwiga kuko ejo bundi mfite ikizamini cya leta. Nagakwiye kwiga ejo bundi nkazabona icyo nsubiza mu kizamini. Nkaba numva mwadukorera ubuvugizi nyine kuko ntabwo twishyurira nta munyeshuri ugomba kwirukanirwa minerivari. Leta yadushishikarije kuza kwiga kuko yanze akavuyo k'abanyeshuri. None ni gute bari kutwirukana se kuko baba batwishyuza intebe. Ni inyubako se twumvisha ati leta yabateye inkunga nase yabahaye inkunga z'amashuri izabima inkunga z'intebe bakabutwiriza ati uyu munsi ararya bishyuye tukirwa tutariye tukaniga tutariye ugasanga biri kutugiraho ingaruka bamwe bari gusinzira umwarimu ari kwigisha bagasinzira n'ababyeyi turayifite. Impamvu ndi hanze ngo ni uko tutishyuye amafaranga y'ishuri kandi batwongeje amafaranga y'ishuri nta muntu babivana kuri 21 bishyira kuri 45 mu wa gatatu. Niyo mpamvu ndi hanze ngo ntabwo nishyuye. Impamvu ngo bari kubaka amashuri ngo harimo imirindankuba ngo harimo ay'intebe ngo harimo ngay'isuku ibintu nk'ibyo ngibyo byatubwira ko bongeje amafaranga y'ishuri. Batubwira ko impamvu bongeje ari ukubaka amashuri kandi tuzi ko leta na minisiteri y'uburezi ntibabivuze nibo bari kubakisha amashuri kuko ikigo cyacu ni icyari kereka ari pirive niho batubwira ngo batwongeje kugira ngo bubake amashuri kuko ikigo cyacu ni icya leta kereka ariko byagenze. Batumije inama y'ababyeyi ntibabyumvikanaho nyine baza bahita babwira abantu ngo bongeje amafaranga y'ishuri batabanje kubyumvikanaho n'ababyeyi. Umubyeyi akajya kubona akabona umwana amuzaniye ababyeyi ngo bongeje amafaranga y'ishuri kandi umubyeyi atabizi kandi amafaranga ntaba ahari ababyeyi baba bafite ibibazo byo gukemura andi mafaranga dufite abandi bantu tuvukana nabo. Nimba koko ibyo bintu byarabaye bongeza amafaranga y'ishuri ntabwo ari twebwe tugomba kubigiriramo ababyeyi twebwe ntabwo dukora ntabwo ari twe twakwigombye kuba tuzinguka twebwe twakuba turi mu ishuri bakavugana n'ababyeyi kuko muri mashini baba bafite nimero umwana na nimero z'umubyeyi ntabwo twari kwirukanwa bari kujya kwa sekereteri bakareba nimero umwana bakareba nimero y'umubyeyi bagahamagara umubyeyi bakamubwira ntabwo ari twebwe byagiraho ingaruka. Oya Sainte Famille nicyo kigo kirukana unarebye ahantu hose nta kindi kigo kiri hanze buretse Sainte Famille kandi muri twebwe haba harimo abana bishyurirwa n'imishinga mu gihe imishinga itararangiza kwishyura cyangwa se bakavuga ati tuzishyura igice n'umushinga utwishyurira andi bakahita batwirukana bakabidutunguza kandi umubyeyi ntago ahorana amafaranga hari igihe aba ayafite hari igihe aba atanayafite rero iyo babidutunguje baba baduhemukiye kuko twaje mu gitondo ku ishuri tuzi ko tuje kwiga nk'ibisanzwe baba baratwirukanye mu wa gatatu hose baba birukanye kubera ko muri klase nigamo ngewe harimo abana batatu ngereranyije pe hirukanwa nka 80%. Batubwira ko ngo ari ibibazo ngo byo kubaka amashuri ngo ibibazo ngo byo kurya kandi n'ubundi kurya ntabwo turya nk'uko bikwiye pe harya uwishyuye n'ubundi. Bakomeza bavuga ko kuri bo ibi batabifata nko kwigaragambya ahubwo ko bazi ko neza umuturage afite uburenganzira bwo gutangaza amakuru ngo mu gihe iki kigo cyo bazi neza ko babifata nko kwigaragambya. Njye ntabwo mfata ko ari imyigaragambya kuri bo nk'ubu ngubu bari banze ko tuguma hariya ku kigo ngo tuhicare
директрисе wacu yararimo aradushorera tujyana kuko bazi ko duhamye hariya ubu ngubu ni ubu ni ubucucike turi muri korona ubusubu twebwe twese ntabwo turi kugenda ducucitse tugenda muri korona uba hari umwana wemerewe kugenda banze ko tuguma hariya kugira ngo hatagira umuyobozi uza kiriya kigo nyine kimeze nk'ikigo cyigenga gikora icyo gishatse n'ibyo bashatse ntabwo ari kuri bo baratse kubifata nko kwigaragambya bishobora kuza kuba bibi nyine nuko mutari bugaragaza amasura yacu muyagaragaje aho bahita banatwirukana nk'ubu kuko batubonye turi kwiruka hariya nk'ejo mu gitondo bashobora kuzaduhamagara bakadukubita hari n'uwo bakubise dutegeye ntabwo mbifata nko kwigaragambya kuko mu itegeko rya leta bivuga ko umuturage agomba gutanga amakuru ikintu cyose kimubangamiye umuturage agomba kukivuga kandi nta tegeko rihana umuturage gutanga amakuru njyewe mvuze ko nibampana nzaza nkugira bivuga kuko nta muturage wemerewe guhanwa yatanze amakuru ibigenda neza tugomba kubishima n'ibigenda nabi tukabigaya bajye babyumva ikintu cya mbere ni amakuru oya ntabwo ari kwigaragambya kuko ikintu cya mbere ni amakuru umuturage agomba kuvuga ikimubangamiye kigakosorwa cyane cyane nkatwe turi abana b'abakobwa ntabwo leta dushaka hanze kuko hazamo n'izindi ngaruka ugasanga tubyaye tutarageza igihe tubonye nk'abantu baduha amafaranga urugero nk'ibishuga dadi ugasanga bigushukishije amafaranga warigaga ufite ejo hawe heza ugasanga nyine bakwirukanye bikakuviramo gutwara inda utateganyije oya ntabwo ari ubwigaragambyo kuko niba tugiye ku ishuri tutaraninjira no mu kigo ngo nimuhite mutaha n'abarimu bakaza kutwirukana twagahagarara hariya byiza kugira turebe ko batwinjiza directrice akaduherekeza nibwo tuza tumanuka tuza ahangaha twagera rero mudutangire ubuvugizi yenda nabo nibabibona baragira icyo bikosoraho ubwo twagiraga kuri iri shuri umuyobozi w'urwunge rw'ishuri rya Sainte Famille yatwemereye kuvugana nawe kuri iki kibazo cy'abanyeshuri yagize ati Je ne veux pas penser à la radio. Avec mon statut ne me permet pas de penser à la radio. Sinshobora gutambuka kuri radio. Kuko uwo ndi we ntago binyemerera kuvugira kuri radio. Kuri iki kibazo cy'abanyeshuri twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Muhima ntibyadukundira ubwo bazagira icyo babitangazaho tuzabigara ko makuru yacu ataha Janvier Kamanzi Semigabo PTN TV mu mujyi wa Kigali noneho reka tujye mu ntara y'amajyepfo aho nyuma yuko bagaragaje ibibazo by'inyezwa ry'umutungo ndetse no kuvuga mu itangazamakuru ni bamwe mu bagize koperative y'abahinzi b'umuceri Kota Manyiru yo mu karere ka Ruhango mu gishanga cya Nyirakiyange abatabaza ubuyobozi bavuga yuko ibi ngibi byabaviriyemo kwirukanwa ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwo bukavuga ko iki kibazo ngo bugiye kugikurikirana bugikemure Mahoro Samson arakomeza Hashize igihe gito BTN TV bagejeje inkuru y'inyerezo y'umutungo amakimbirane ndetse n'umwijyane byavugwaga muri koperative Kota Munyura iherereye mu karere ka Ruhango murenge wa Ruhango mu kagari ka Nyamagana mu gishanga kizwi nka Nyirakiyange iki gihe ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwari bwabwiye BTN TV ko bugiye gukurikirana iki kibazo ndetse kigakemuka mu buryo bwihuse cyane umugenzuzi wari wahawe inshingano zo kugenzura inyerezo y'umutungo muri iyi koperative Kamanze zira ndetse na bagenzi be kuri ubu ngo bamaze kwirukanwa muri iyi koperative ibyo bafata nk'akarengane gakomeye cyane ngaho komite iriho ishaka gukingira ikibaba komite yasimbuye yanyereje umutungo ku buryo bukomeye bakomeza bavuga ko nguretse kurenganwa abana buje gusarura umusaruro wabo ndetse n'ugiye kuwusarura ngo ashinzwe kunyereza umutungo banyirukanye muri koperative Kota Munyaru ihinga umuceri igishanga cya Nyakiyange banyirukanira ko nari nsanzwe ndi perezida wagenzura komite yari yarakiyigishye iyo twasimbuye dusanga hari miliyoni 8 zanyerejwe ndazitangaza mu nteko rusange zitangari mu nteko rusange nyuma yaho habaho indwara ya covid irahagarara haza kongera kuba hisubukurwa nasanze komite nagenzuraga yari ihuje n'iyo turi kumwe banyumvisha buryo ki ibyo nabonye ngomba kubisubiramo ngenda bahakanira ibyo nabonye nabitangaje inteko rusange nta kuntu abihindura intandaro yo kunyirukana naho yakomotse kugeza ubu kuvuga ngo banyirukanye guhinga mu gishanga ngo sinemere no kujyana umusaruro wanjye
nakarengane gakomeye cyane. Kuko ngo intandaro y'ibi byose yaba ari uko bagaragaje ibibazo by'inyerezo y'umutungo wabo mu itangazamakuru. Ngo kuva bavugana n'itangazamakuru nibigeze bahabwa gahenge n'umuyobozi ushinzwe amakoperative mu murenge wa Ruhango. Ngo yewe n'umuyobozi w'umurenge wabo niyahwemye gukoresha imvugo zisesereza mu ruhame rw'abantu. Bakomeza bishinganisha ngo kuko baravuganye n'itangazamakuru bifatwa nk'icyaha. Kandi kubwabo ngo nta cyaha babibonamo ahubwo babifata nk'inyungu kuri bo. Itangazamakuru ni icyaha gikomeye. Ndetse n'ubu ngubu kuba hari tuvugana nacyo ni icyaha kiyongere ku kinini nari mfite. Muvugana n'abandi? Ni ukuvuga ngo iyo uvuze njye nta ntizi ko itangazamakuru ari ryigenga gutangaza amakuru nta cyaha kirimo kuko amakuru abaho. Ariko kuvugana n'umunyamakuru n'ubu ngubu ni icyaha ngira ngo nakoze ushobora kuzajyanirwa niba bishoboka. Ahubwo ahubwo ubu ngubu yaba na ngombwa ko nakwishinganisha kuko kuvugana n'abanyamakuru ngo ni icyaha gikomeye cyane. Ni nacyo kintu ngo naba narirukanwe. Ni umudamu w'umurenge ushinzwe amakoperative mu rwego rw'umurenge yaravuze ngo kuvugana ngo kuzana abanyamakuru ngo mwahururije abanyamakuru ngo ibyo mwabibanye hehe ngo ni gute. Ngo nacyo ni icyaha cyane. Perezida nawe yarambwiye ngo amakoperative ngo ko abanyamakuru baraje hariya ni icyaha gikomeye cyane. Ngo niba hari ikintu ni perezida wabimbwiye niba hari ikintu cyangwa mu karere ka Ruhango n'abanyamakuru. Kuvugana n'itangazamakuru ni uburenganzira bwacu kandi itangazamakuru niryo naryo rifite umumaro kuko nk'ubu bagomba kuturengana n'abavugizi bacu. Kuvugana n'itangazamakuru rero nta kosa ririho, iyo baza kubona ari amakosa ntabwo riba ririho. Ubuyobozi bugomba kubufata nabi kuko ibyo bashaka ntabwo ari byo dushaka. Ubuyobozi hari umurenge, hari abo mu karere bashinzwe amakoperative. Uriya umuyobozi yajya guhagara imbere y'abantu ngo agiye gukanda ikibyimba, umuntu akagereranywa n'ikibyimba, ibyo bigaragara nk'ipfobya. Ndabivuze. Ngo agiye gukanda ikibyimba ngo nanyirambwe ivemo, ibyo bigaragara nk'ipfobya. Ndabivuze. Gitifu umurenge, umurenge wa Ruhango. Niko abivuze. Ngo agiye gupfobya ngo agiye gukanda ikibyimba ngo nanyirambwe ivemo. Yabibwiye bande? Yabibwiye inteko. Mwarumvaga mwari muhari? Inteko yari ihari, nk'uwo umugenzi zarahari, hari n'abandi baje bavuga ngo bamaze kunyirukana. Ariko yari bahari bari baje bayivuga. Abasaba ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango kwinjira mu bibazo byabo bakabikemura. Ngo kandi bashingiye kuba banyirije imitungo yabo bafite amafaranga menshi bakoresha babagura, ngo bumva guhabwa umugenzuzi wigenga aribyo byakemura ibibazo byabo. Icyifuzo nabasaba ni uko kugira ngo ibyacu bikemuke twasaba umuyobozi w'akarere kuba ari we winjira mu bintu byacu afatanije wenda na polisi kuko nawe yabizi na ribu. Uko umurenge akarere mu bashinzwe amakoperative ntabwo tubizeye n'iterabwoba gusa. Abarone Mavalensi umuyobozi w'akarere ka Ruhango agana na BTN TV yemeje ko ngo koperative imaze igihe kinini igaragaza imiyoborere mibi. Yewe ngo bari barashinze umurenge wa Ruhango gukemura ibibazo by'iyi koperative kutamunyura, ariko ngo kuko babona bikeneye urundi rwego yijeje ko ngo agiye kubyinjirira ko kuba hari ababa barirukanwe bazira ngo kuba baravuganye n'itangazamakuru. Ngo kubwe bibaye ari byo byaba ari amafuta akomeye kuko itangazamakuru ifasha gukemura ibibazo ndetse no kubaka igihugu. Abaturage nk'uko ndimo ntanga amakuru ndi umuyobozi wabo nabo barafungure gutanga amakuru, ntabwo nzi ko yaba ariyo mpamvu. Abantu twabireba neza kwirukanwa tukamenya ko niba irukanwe cyangwa guhagarikwa uko byagenda kose umuntu ashobora guhagara ku kazi bitewe n'impamvu zitandukanye, ariko kijyanye no gutanga amakuru ku itangazamakuru ntabwo biba impamvu yo guhagarikwa mu kazi, ahubwo yabishimirwa kuko amakuru tuzi neza ko yubaka igihugu. Ntabwo ari byo umuntu ashobora kwitwara nabi muri koperative, association, ahandi hantu abantu bahurira. Hakaba hari amategeko agenga uburyo bwo kwinjiramo ndetse no gusohoka. Ntabwo umuntu umwe twemera yuko yafata icyemezo, kandi si no muri koperative gusa, ni mu nzego zose z'ubuyobozi. Burya abantu bakora bakoranye, haba mu buyobozi n'ubukuru bwabo nk'akarere, intara, abantu baganira ku byemezo bakwiye gufata. Niba rero koko ari uko byagenze, nabashimira ku mukuru muduhaye, ariko iyo koperative imaze iminsi igaragaza imiyoborere mibi. Twari twarabishinze umurenge, hari umukozi ushinzwe amakoperative ku murenge, umuyobozi w'umurenge, umukozi ushinzwe amakoperative ku karere. Twaboherejeyo batubwiraga yuko ibisubizo birimo biboneka, ariko
niba bikomeje kwanga ajye nasezeranya abaturage ko uyu munsi ni kuwa kabiri nko kuwa kane nyuma ya saa sita najya kubareba kuko cyaba ari ikibazo gishobora kuba kikeneye ubundi rwego rwisumbuyeho. Koperative Kota Munyira y'abahinzi b'umuceri mu gishanga cya Nyirakiyange giherereye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Nyamagana ni imwe mu makoperative amaze igihe kirekire yumvikanamo imiyoborere mibi ndetse n'inyerezwa ry'umutungo. Uko iminsi yicumaho kugira ngo ibibazo byabo bikemuke bigenda bifata indi ntera. Mu gishanga cya Nyirakiyange, iyi ni BTN TV, Ngendi Mahoro Samson, mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Ukomeje n'amakuru yacu abaturage bakora ndetse n'abanyura muri santere y'ubucuruzi niyo mu murenge wa Shingiro mu karere ka Musanze bavuga ko batewe impungenge zikomeye n'insinga z'amashanyarazi ziri hasi cyane, zikaba ngo zishobora kubateza impanuka kubera ko ngo aho ziri n'umwana w'igitambo mbuga yazikoraho bakaba bikaba byanateza impanuka. Ibindi ku buryo burambuye na Gaston Irembera. Iyo ugeze muri santere y'ubucuruzi yo mu murenge wa Shingiro mu karere ka Musanze uhabona ipoto y'igiti ishaje ifatiyeho insinga z'amashanyarazi ziri hasi cyane ku bipimo bitageze no kuri metero imwe y'ubujyejuru, yemwe no kuri iyo poto hometseho za kashipawa zitwikirije amabati ashaje mu rwego rwo kuzirinda ko zanyagirwa n'imvura. Iyo uganiriye n'abaturage bakorera ndetse n'abagenda muri iyi santere bakubwira ko iki kibazo kimaze igihe kitari gito, ngo bakaba bahorana impungenge baterwa n'izi nsinga z'amashanyarazi ziri hasi cyane kuko ngo isaha n'isaha zishobora guteza impanuka, dore ko ngaho izo nsinga zifatiye kuri iyo poto n'umwana w'igitambambuga yahakora akaba yazikubaganya bigateza impanuka zikomeye. Imbogamizi mfite mbonye ko akana kari kahagaze hariya kanafata insinga kakazikurura tukagira ibibazo hano. Ubwo rero uri kubona hano ko biteye imbogamizi cyane, iyo imvura iguye nyine tugira ubwoba cyane, uretse ko ntaho twabihungira bimaze nk'imyaka irenga itanu. Tugira impungenge kubera ko ziri bugufi, imbogamizi turazifite cyane, ntari abana gusa natwe zadufata, buriya abana bahagera bakazikubaganya kazi uko abana bakubaganaga, none bakubaganya akazikoraho twewe ntibyadufata. Aho zifatiye urabona ni hagufi, nta metero, intera yazo n'umwana ucutse yahakora ashobora kwangirika. Rero ubundi amatsinga agomba kuba ari hejuru nko muri metero nk'eshanu cyangwa esheshatu, ariko urabona byegereye hasi n'umwana urimo gukambakamba yahakora. Aba baturage barasaba ko mu buryo bwihuse ababishinzwe bakemura iki kibazo cy'insinga z'amashanyarazi ziri hasi cyane zikaba zakwigizwa hejuru, dore ko uretse kuba abana bato bazi kubaganya bigateza impanuka, no muri iyi santire haba urujya n'uruza rw'abantu ku buryo bashobora kugira n'undi wakubaganya izi nsinga nabwo bigateza ibibazo bikomeye. Nasaba ubuyobozi bw'umurenge ni uko bwatubugira kuri rege nayo ikatuzanira insinga, amapoto agaragara bagashyiraho ziriya nsinga ku buryo zitadutera impanuka. Dusabye ubuyobozi nk'umurenge rwadufasha gukatuvugira bakazana ibyuma bishingwaho bagashyiraho n'intuza bikaba birebire. Ubuyobozi bw'ibanze twabusaba ko baduhereza amapoto agaragara akwiye, none bakana ubuvugizi none twabisaba nk'abadukuriye akaba aribo babitugiramo kuko tuzi ko aribo baba batureberera kuri buri kintu cyose. Kuri iki kibazo Umunyentwari Damascene uyobora umurenge wa Shingiro yavuze ko bagiye kuvugana n'ikigo gishinzwe ingufu REG kugira ngo ikibazo cy'insinga z'amashanyarazi zishobora guteza impanuka bitewe n'uko ziri hafi igihe kimurwa mu maguru mashya. Turavugana na REG, urumva ko ni ahantu hashobora kuba hazana impanuka, turashakisha uburyo dushyiraho ipoto y'icyuma, turavugana dufatanyije na REG, nanoneho izo cash power zizamuke zijye hejuru zitongera kuba ziri hafi hasi ku buryo abana bashobora kuba bazikiniraho cyangwa se bakaba bazangiriza kurushaho. Na hariya hantu naho turihutira kuba twahagera, nanone turebe ko twaba dushyizeho imigozi yerekana ko aho hantu nta muntu wemerewe kuba yahegera, none mu gihe tugeze ko tubone igisubizo bufatanye na REG. Bashingiye kuri iki kibazo cy'insinga z'amashanyarazi kimaze igihe kitari gito kibabangamiye muri iyi santire y'ubucuruzi yo mu murenge wa Shingiro mu karere ka Musanze, aba baturage baranavuga ko abashinzwe kugenzura ibikorwa remezo byegerezwa abaturage cyane cyane amazi n'amashanyarazi bajya bakora ubugenzuzi buhoraho, kuko ngo hari n'ahandi bijya byangirika cyangwa se bikeneye gusanwa bikaba byamara igihe kinini bitarakorwa. Gaston Nirembere, BTN TV. Arakoze cyane Gaston Nirembere, nyuma aho umusore w'umurenge wa Ngororero witwa Urushakiye Protogene ugendera mu kagari kubera umuga afite ibyo avuga ko yari yambuye telefone, kuri ubu ngo akaba yongeye kugaragara mu itangazamakuru ho noneho kuri iyo nshuro arasobanura uko byamugendekeye.
Sirimwe cyangwa se kabiri twabagejejeho inkuru y'uwitwa aho rushakiye protégène wo mu karere ka Ngororero mu murenge wa Nyange mu burengerazuba bw'u Rwanda. Icyo gihe yagaragazaga ko ngo yaje gukora icyaha cy'ubujura aho ngo yaguze ibyibano nk'uko yabivugaga ngo aza gufungirwa muri gereza ya Gisenyerere mu karere ka Rubavu. We yavugaga ko ngo yaje gukubitwa n'uwayoboraga iyo gereza mu Girintere kuburyo yaje kuvunagurika neza neza bimuviramo ubumuga bukabije. Ibi byanatumye aza kurekurwa ku mbabazi z'umukuru w'igihugu aza gufungurwa. Hagati ariko ngo ikibazo cyo kwivuza cyakomeje kumuvana ingora abahizi avuga ko ubuzima bwakomeje kumubana bubi. Ibi byaje kugera naho noneho afata inzira akajya kwishakira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Mu mpapuro afite ziriho umukono cyangwa se kashe ko zakiriwe n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cy'u Rwanda bwasabaga karere ko yafashwa icyo gihe ngo baje no kumufasha mu buryo bushoboka, ariko akavuga ko ngo bamufasha nk'abamwikiza kuko ngo ibyo kurya kuryamaho n'ibindi byabaga ari ingume, ndetse n'inzu ngo bakamuha itinjiramo akagare akabura aho yiherera kuko ngo agomba kugira ubwiherero bwihariye. Inshuro nyinshi twavuganaga n'ubuyobozi bwa Ngororero bwo bwavugaga ko ntacyo butakoze, ko bwakoze ibishoboka byose kandi ko bwamucumbikiye bukamuha ahaba. We yaje kugira n'ikindi kibazo cy'uburyo azajya agera ku bitaro bikuru bya Kigali Sashika avuye Ngororero akaza n'akagare akazajya agenda asaba rifuti mu nzira. Nyuma ariko byaje guhumira ku mirori aho noneho ngo yaje kuza aza no gufatwa n'ubuyobozi bw'umurenge akuwe hafi nka Saint Michel. Ibi byaje gutuma none ubuyobozi bwa Nyarugenge bumusubiza nanone muri aka karere ka Ngororero. Hagati ariko muri aka karere ka Ngororero bo bavuga ko ngo bakoze ibishoboka byose, we avuga ko ngo byananiranye ahitamo kugaruka i Kigali kugira ngo yongere gushaka ubuyobozi bukuru bw'igihugu. Ibi byatumye noneho ngo aza no kwamburwa telefone ye n'ubuyobozi bw'umurenge wa Nyange kugira ngo atongera kuvugana n'itangazamakuru cyangwa se atongera kuvugana n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu ngo kugira ngo ibibazo bye bijyagaragara. Ngo yanaje gutabwa muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB, aho nyuma ngo yaje gutsinda ubutabera nk'uko yabivuze akaba yongeye kugaragara noneho yireka itangazamakuru aza kongera gusaba ubuvugizi anagaragaza uko byamugendekeye. Naho baturage bagiye bababaza bakabisobanura kubera ko byaravuzwe bijya no mu nkiko. Ngeze mu nkiko ndaburana, maze kuburana mu rukiko ejo bundi bamfunze urukiko ruhita rundekwa ravati n'umara iminsi itanu na wagwa gutangira ikirego ngo abone ibimenyetso birenze ibyo ufite, ubwo ngubwo uzaba bari mwere uzagende utange ikirego nawe. Kubera ko akarere ka Ngororero kanze kugira icyo kamfasha kandi barabibasezeranyije ndetse bakaza bakanasinyira no mu murenge wa Nyarugenge, meya wa Ngororero akohereza umushoferi n'umudaso ubo bakaza bagasinya ko bagomba kumfasha bakabisinyira muri Nyarugenge. Uwo munsi bakimara gusinya bahise bajya kumfunga aho kugira ngo bajye kumpa iby'umukuru w'igihugu yanyemereye bansezeranyije. Banyemereye ko bagomba kunyubakira inzu, banyemerera ko bagomba kumfasha bakangaburira bakampa ibyo kurya, banyemerera ko bagomba no kunsubiza telefoni yanjye nambuwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyange. Ibi byatumye tuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Nyange mu karere ka Ngororero. Bwana Nkurunziza Elisage, uyu ni umuyobozi ushinzwe irangamimerere uzwi ku izina nka Etat Civile, ariko kandi akaba ari umuyobozi cyangwa se umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyange w'agateganyo igihe kinini. Mu gihe amezi yashize uyobora uyu murenge ari muri konji, yaduhakaniye ko batigeze bamwambura telefone kuri izi mpamvu, ndetse ahubwo bo bagashimangira ko ngo yananiranye. Iyo hafi ntabwo ngiye ndi mumwambuye wayimwambuye yazamuvuga, ntabwo ngiye namwambura telefone. Telefone ni igikoresho cye, ntabwo urumvuye uwo nguwo ari wo kungurira telefone koko. Ntakuragira ndi yubaha agera no kwaba n'ubukarere nk'ukwije ukuriye akabasuka akabahindanya, ni umugenerwabikorwa wa direct support ahabwa inkunga y'ingoboka y'ibihumbi birindwi magana angahe ya nyakubahwa perezida wa repubulika. Ubwo si twamugira dute? Ni make yarabananiye, yarasiye cyane, yarananiye, yaciye bugufi, yafashwe nk'abandi baturage bose. Ukurikije ibivugwa n'ubu buyobozi biragaragara ko nta kindi bashobora kongera kumufasha ahubwo ko ngo afite agasuzuguro. Uyu nawe ukumva ko kongera kuba muri Ngororero cyangwa kuhajya ngo nta bufasha ahabwa bituma asembagira cyangwa se asiragira i Kigali agenda ku kagare atanishoba atagira n'aho aryama, nabyo ukibaza uburyo ikibazo cye cyangwa se ubwumvikane bw'ubuyobozi n'uyu muturage bushobora gutuma yakongera kugira ubuzima bwiza bikayoberana.